Dore imodoka ishimusa umwana y'umutuku, iyi niyo bari guhiga. He! Modoka ishimusa umwana, umwana ari muri boot. Bimeze bite? Casey, sweetheart? Casey, sweetheart. Does the trunk smell like it's a new? Iyo modoka irahumura nk'inshyashya cyangwa ishaje? Smells like old. Irahumura nk'ishaje. Yeah, there's like work stuff. Niki kiri muri boot? Harimo ibindi bintu. Can you see the tail lights? Uri kubona ya matara y'inyuma? Because an older car. Bya binyoteri by'inyuma. To the tail lights. Look for the red glow. Ndagira ngo urebe ibinyoteri by'inyuma, ukurure agatsinga gahari. Is there any way you can Wakabonye? that light out? Ndagira ngo iyo cyo kinyoteri cy'inyuma gikubite umugeri. Polisi iri gutabara. Honey, we gotta try. Koresha icyo ushoboye cyose, icyo kinyoteri ugita inyuma muri kaburimbo. You can do it. Ibi, Casey, umeze, sweetheart? Casey, try the other. Biri kwanga. Try the other one. Gerageza irindi tara nimba irya mbere ryanze, kandi gira vuba vuba, ikinyoteri gite muri kaburimbo. Ushimuse ari kugenda yumvira ibiririmbo, yazamuye ibiziki yo mwana zana kurura ibitsinga, kinyotera gite hanze, afata bya bindi bya paint brush, amene kinyoteri rebe umwana amena ikinyoteri ku gasobanuye films.com. Kinyoteri, umwana bamushimuse. Polisi kuri telefone iri kumubwira wagwana icya kora, ikinyoteri kigwa muri kaburimbo. Hey! Washimuse ntazi ibijya mbere, inzungu. Jordan, I did it. Jordan, ndabikoze. Good work. Byiza cyane. Good work, Kate. Koze neza, Casey. Look out the hole. And Urabona uwo mwobo noneho usigayemo? Freeway. Uri he? Turi muri freeway. Oh, Sawa. honey, here's what I need you to do. Uzi ikintu ushaka gukora? Stick your arm out. Ugiye gusohora akaboko kawe mu muhanda, umera nk'uri gupepera. Here's the plan. I want Imodoka iri hafi aho niza kukubona iramenya ko hari imodoka yashimuse umuntu, iduhamagara 911, itubwire aho muherereye dutabare. Umwana asohora ikiganza. Nakubwiye ngo polisi ikora akazi katoroshye. Ndi gupepera. Girl, I got a PR Jeez. waving her arm out of a trunk. Umva, mfite PR wasohoye akaboko mu modoka muri boot uri gupepera. Umuntu uhamagara 911 hano ni kuri ya mirongo nyine bahamagaraho hano. Uhamagara 91 avuga akabonye umwana muri boot, muhite mumenyesha, mumubaze aho bari. All on it. Hey! Umwana asohora akaboko arapepera. Urebe filime, PR ari muri boot, uwashimuse ari kugenda yitamo telefone hano. 911, was your 911, tubafashe iki? Hi. Bite? Stuck in the trunk of the car. Ndakeka hari umuntu uri muri boot y'imodoka. Wabonye icyo bita kuba ijisho rya mugenzi wawe, ariko wabona ikintu ukeka ugahita uhamagara 112. It's a red Ndakeka hari umuntu mbona wasohoye akaboko muri boot, umenya ari imodoka yamushimuse. Yo, I got him. Umva, ndamubonye. Hey, ma'am, what road are you? Madamu, muri kuwe muhanda rero? Umwana yari ari muri boot, yananiwe kurangira polisi umuhanda bamushimuse bagezeho. Sasa umugenzi ubibonye ku muhanda uhamagaye, turi ku muhanda 170 uvuye Nyabugogo usa nk'ugana mu Gatsata. 7CF. Plaque y'imodoka niho imushimuse, plaque barayibona. He! Reba filime. Casey, we're real close, honey. Casey, turi hafi kukubona, humura. Imodoka barebye plaque baruye ku mukecuru. No. Registration's for this white Ford Explorer. Iyi modoka, iyi plaque baruye kuri Ford, kandi iriya modoka ni akavatiri katari Ford, bivuze ngo bibeshye. I'll get a description for you. Reka ngende mubarebe. Madamu, wikwegera umugizi wa nabi atakubona akabona ko twamumenye. Umugizi wa nabi, dore umugore ngo ararabura. Umwicanyi ahita aca isheni. Hey! Umugore ararabuye. Fernando Boulevard. Bafashe umuhanda rero ujya ku Gisozi. Exiting the 170 northbound on Fernando Boulevard. Bahita bahamagara polisi: mukomeze umuhanda ujya ku Gisozi, imodoka ishimuse n'ikase. Bimeze bite? Polisi zihita ziparura hakuno. Ku 7000 byawe byonyine buri munsi, filime zimeneka ku gasobanuye films.com. Landmark. Sawa, mbwira n'icyo uri kubona muri boot, wa mwana we. Okay, look around. Reba iruhande aho ngaho. What do you see? Urabona iki? Bleach, some paint. Hano ndi kuhabona amarange, toronovisi. N'iki kindi ubonye? What is it, Greg? Ni icyo ubonye muri boot? Mana yanjye, akana karikanze, agiye kunshingura ndi muzima. What is it, honey? Hano ibigenze bite? Hari igitiyo muri boot, bisa nkaho agiye kunshingura. Honey, no, he's not gonna. Oya, ntabwo ari bukwice. Casey, Casey. Need you to focus. Casey. sweetie, pull it together. Come on. Akana kari kurira. What? Gwiki? Favorite movie? Ukunda kureba iyihe filime? Akana gatangiye gupanika, umugore atangira kukajijisha mu mutwe. Ukunda kureba iyihe filime kugira ngo umwana areke ibintu byo gupanika, agaruke mu murongo? Tell me, Mbwira. what is it? Mbwira. Karatuza. Bridesmaids. Nkunda kureba Bridesmaids. Wabonye ariko icyo bita psychology, kanura agakontora kugira ngo kadapanika. Okay, so you know what? Let's, Urabizi, iyo filime nanjye ndayikunda. you and me. Njye nawe. Go to the movies this weekend and I'm gonna buy Iyi weekend nimara kugutabara tuzajyana kureba iyo filime, kandi nijya uzishyura amatike, kandi izaba yasobanuwe na Rocky, sibyo? Yego. Akantu, urabona ukuntu kagaruye mu murongo, ariko I need you to do. uzi ikintu ugiye gukora? Take one of those. Ugiye gufata utwo ducupa cyangwa se utwo tuntu turimo amarangi. Okay. Udufungure nkwereke utuntu twikorera. Out of that hole. Noneho fata iryo range urisuke muri wa mwenge twamaze kumena. He! Mwana afata irangi, agenda arimena mu nzira, agenda arimena mu nzira, agenda asiga ibimenyetso ku buryo polisi nikurikirana bamenya byibura ati umwana bashimuse yanyuze he. Wabonye akazi polisi ikora? Kidnap in progress. Suspect is white male, 30. Uwashimuse ni umugabo w'umuzungu uri imyaka 30 na Piyara ari muri boot. Piyara ari kugenda amena irangi, abari mu ndege, abari hasi kuri patrouille, umupolisi wese ubona irangi muri kaburimbo amenye ko.